kubera ko ari gihe ndibikira bihenze kujya kumusiramuza ariko iyo haje nk'iyi poromosiyo bihita bigufasha uburyo wahita ubona umusiramuza tugahuza n'iyi mikino n'ubundi biba ngombwa yuko urubyiruko rwose ari abakecuru ari abasaza bakizere ugasanga ibyo byiza kuko bifite ubuzima bwiza inzozi zawe kugeraho si byo mana siko bimeze ufite ubuzima bwiza inzozi zawe kugeraho zo kuba hano harimo inyungu nyinshi cyane nk'ubu dufite ikibazo nko ku rwego rw'igihugu inda ziterwa abangavu inda ziba zitateguwe nubwo ngo umukobwa wacu ntago abona akanya ko kurangarira muri ibyo kuko